None kubera ari njye musore mwiza wari uri mu kigo ahantu hose nagiye niga. Nabaga ndi umusore mwiza mu kigo cyose, abana bandwanira. Wize muri pariki ariko? Oye, kare kare kare. Ntabwo twiga ibijyanye na pariki. Hapana pariki, ariko pariki ibintu byo guca imanza. Wize mu Birunga. Kare kare kare. Ariko se ese ugira ngo nani Nyarugenge uzi ko njya ngera ahantu? Niyo musore. Ni njye musore mwiza no kuri kwese ku buryo sinigagaho. Uzabaze. Ngo? Abana bitwa ba basore boys bazi mu ndangaburezi? Simubazi basore boys mu ndangaburezi. Simubazi bano ba Elvine na bande bose na ba Sofia bandwanira. Daho ndi umusore wogosha amazi. Oya. Njyewe. Wize mu Kigali, umusore mwiza urimo? Njyewe. Ko tunyihorera sha. Ntambuka gutya ni matrice ajyaga kumpana aho kugira ngo ampane akampobera. Oya. Akoze urambaye akoze sha bite? Si byaje kugenda gute? Ye? Byaje kugenda Ni gute? iminsi.